Hari nka saa 12 n'igice z'umugoroba kishima katangiye kuza ngeze ahantu mu ikorosi riri mu gashyamba karimo ibiti bigishibuka urenzeho gato aho ibitaro byari byubatse. Nuko mbona imbere yanjye nyuma yanjye iburyo n'ibumoso haturutse abasore bane b'inkorokoro bafite inkoni ntatinya kuvuga ko zari bibando. Uwa mbere yinkubise mu bitugu ndataka ariko ngitako wa kabiri bayinkubise mu ivi nkomeza gusakuza nibaza niba ntari kurota nangiye gutabaza ndapfuye mu ntabare. Uwa gatatu yinkubita ku ijosi uwo mwanya mpita nitura hasi mera nk'utaye ubwenge sinongera kuvuga ariko nabashaga kumva. Noneho bose hamwe baranzengurutse bankubita umwanya muremure nta numwe uvuga. Babonye ko bamaze kungira intere umwe yarababwiye ati mani mwari icyo muragira ngo mumwice nizere ko ntawe kubise mu mutwe kuko muzi ko babitubujije. Undi ahise muri iki gitorosha aravuga ati simbona se agihumeka. Undi muri warambwira ati shahu rero sinzi niba wahwereye ukabonyumva cyangwa utanyumva gusa nutajya kure y'uriya mukobwa ufite ibibazo. Ako kanya ho nari ndyamye n'ububabare bwinshi umubiri wose natangiye kwibuka iby'uwo mukobwa byose byatangiriye. Nigaga mu mwaka wa 6 w'amashuri yisumbuye ubwo ku kigo cyacu hazaga kwiga umukobwa wari mushya. Hari hagati mu gihembwe mbona mu kigo hinjiyemo umunyeshuri mushya anyubuzaho ubuyobozi bw'ikigo bukorera ndahamurangira ariko sinabyitaho. Gusa agenda nabonaga ari umukobwa mwiza bitavugwa wa wundi unyura ku musore wese agahindukira agatangira kwibona bari mu rukundo. Njye nari nibereye hanze ari mu masaha y'akaruhuko ka mbere ya saa 6 ninjiye mu ishuri nsanga wa mukobwa yaje kwigana natwe kandi yicaye ku ntebe yanjye. Ubundi ubusanzwe mu ishuri nicaraga njyenyine ariko ubwo byari bibaye ngombwa ko nicarana n'umukobwa noneho mwiza bene ako kageni. Naraje ndicara ndongera ndamusohoza kuko ubwa mbere nari namusohoje duhuriye ku marembo y'ishuri ntamwitayeho cyane gusa nawe yatungwe n'ukuntu ari njye wicaraga kuri iyo ntebe. Numvaga ntari kwiyumvisha ibintu biri kumbaho. Yari umukobwa uteye neza kurusha abo twiganaga bose yewe no mu kigo njye nabonaga bose abahiga mu buranga. Yari yambaye uniforme iteye ipasi ariko njye nabonaga wagira ngo si ipasi isanzwe kuko yari gororotse nta gupfunyarara na guke, yambaye ijipo irenzeho gato ku mavi, afite inzobe idakabije, umusatsi usa neza, afite uruhu rworoshye. Dore ko bwa mbere namusohoje nkumva ari ubwa mbere nsuhuje umuntu ufite ikiganza cyoroshye nk'iki. Yari afite amaso manini meza, aseka neza n'ishinya y'umukara, utavuga ngo arananutse cyangwa ngo arabyibushye, ari hagati na hagati mbese, kandi namusumbagaho gato udusanimetero duke cyane. Twajyaga kureshya ariko ari njye muremure. Numvaga ndi kubonekerwa hari kuko ari bwo bwa mbere nari mbonye umwanya wo kumwitegereza. Siniyumvishaga uburyo ngiye kwicarana nawe cyane ko njye uko nagaragaraga inyuma byari biraho gutera ipasi ntazi uko bimera, rimwe na rimwe no kwiyogoshesha bisaba kubanza kunyuzwa imakasi mu musatsi. Nibazaga niba tuzamenyerana, niba atazanca amazi tukabana nk'abanyamahanga bo mu ishuri, ariko natunguwe nuko yagiraga umutima mwiza, yicishaga bugufi ku buryo twatangiye kuganira akambwira ibyo byose. Icyakora none nakumva ibintu ari kumbwira nahuza nuko nari namubonye, nkibaza ukuntu umwana nk'uwo wo mu bakire yaza kwiga ku kigo bigaho bataha aho kujya aho biga babayo bamwe bita muri interina. Mu byo yambwiye harimo ko yitwa Benita, ko iwabo bimukiye hafi aho ari abacuruzi bakaba baje mu cyaro mu rwego rwo kwirinda akajagari kenshi ko mu mujyi. Yarambwiye ati nyine nawe urabyiyumva mu mujyi haba akavuyo kenshi, urusaku rwinshi ku buryo na nijoro umuntu aba yumva abacuranga mu tubari, imodoka n'ibindi byinshi nawe urabizi mbese. Rero twiyiziye inaha mu cyaro hatuje mu rwego rwo kuruhuka ibyo byose, andi maduka tuyasegamo abakozi. Papa we azajya ajyayo agiye kureba uko bimeze. Abimbwira njye nabaga numva ari nka filime kuko ntabwo niyumvishaga uko ibyo bintu bishoboka, sinumvaga ko urwo rwego rw'ubukire rubaho. Uwo munsi wararangiye nta mu rugo nk'ibisanzwe. Iwacu bari baciriritse nta mitungo myinshi bari bafite. Nagezeyo nahirira inka twari dufite gusa ntashye mama ambwira ko arwaye ariko bidakanganye. Twararyamye bigeze mu gicuku mama araremba arataka, abandi bana batangira kurira nabo bavuga bati mama arapfuye. Nirukankira gushaka abaturanyi nabo bazana ingobyi mama tumujyana kwa muganga igitaraganya. Ubwo kandi mukuru wanjye yakoraga mu mujyi ntiyari ahari, papa nawe ntiyabaga mu rugo yari yaragiye gupagasa, abandi bana bose b'iwacu ari bato. Uwo mwanya ibitekerezo bitangira kwiruka mu mutwe wanjye. Nibazaga ukuntu ngiye kurwaza mama njyenyine ndi umunyeshuri bikanyobera. Naraye nifashe mapfubyi kwa muganga burinda bucya natoya agatotsi. Bwarakeye mbona mama arakangutse ariko afite intege nke, ndamuvugisha arambwira ati ndumva nta kabaraga mfite. Yapfundiye ipfundo ryari ku gitenge yari yambaye akuramo agapapuro arakampa ngo njye gushaka uwo ntira telefone mpamagare nimero yari iriho. Nazengurutse mu bitaro hose ku bw'amahirwe nza kubona umugabo wari urwaje umuhungu we mutira telefone nawe ntiza yihuse nanjye ndahamagara. Ako gapapuro kari kariho nimero za mukuru wanjye ndetse n'iz'umugabo wakoranaga na papa. Nari ndimo kuvuga nti ahari niba bimenya bishobora kugira icyo bihindura, bitabaye ibyo ndaza kuva mu ishuri.
nahamagaye mukuru wanjye bwa mbere ntumva yitabwe n'umwana muto, yarambwira ngo reka yihereze mama we, nsa naho numiwe nibaza niba mukuru wanjye asigaye afite umugore n'abana. Uwo mugore yaranyitabye ariko numva ari umuntu uvugana agasuzuguro kenshi. Yambajije uwo nshaka, ndamubwira nti nshaka mukuru wanjye, mubwira n'amazina ye. Uwo mugore arabanza arambwira ati niba nawe uri umujura nka mukuru wawe ibyo ntibindeba, ntumbaze ubusa kuko mukuru wawe arafunze azira kwiba kandi ntazapfa avuye muri gereza. Nabaye nk'uwikanze, gusa ndihangana mpamagara wa mugabo ukorana na papa ngo numve ko yampa papa tukavugana. Naramuhamagaye nawe ndamwibwira, mubwira ko nshaka papa kuko mama ari kwa muganga arembye. Abanza kwitsa umutima arambwira ati mwana wanjye komera kandi ukomeze kwihangana. Mubajije ibya papa arabanza araceceka, ageze arambwira ati wa mwana we igihe kirageze ngo ube umugabo umenye kwirwanaho kandi utangire wiyakire. Nibajije igitumye ambwira ibyo byose ariko nkomeza guceceka. Yarongera arambwira ati berwa papa wawe twazanye natuje gupagasabira muhira, amafaranga araboneka agira naho asigara ari budukoresha, ariko nyuma yaho yaboneye ifaranga ntawe yongeye kwiteza muri twe rwose. Birakugora kubyumva ariko ukwiriye kuba umugabo nk'uko nabikubwiye. Ubu papa we yashatse undi mugore niwe babana, yubatse amazu agura n'imodoka ariko ntawe babanye mu myaka yashize gishaka kuvugisha. Narababaye cyane, hashira umwanya munini navuga, numva ibintu bincanze, ndamubwira nti nta kundi nyine nawe itakopa nsubira mu cyumba mama yari arwariyemo. Nageze ku muryango ngiye kwinjira aho mama yari arwariye, mbona wa mugabo wantije telefone ari kuza yihuta, nsanga arambwira ngo hari ubutumwa wa muntu umaze guhamagara yohereje. Nafashe telefone ndabusoma, mbona ari wa mugabo ukorana na papa wabwohereje. Yari yohereje nimero yandikaho ngo izo ni nimero za papa wawe, uzapfe kumuhamagara wumve ko hari icyo yagufasha. Narazandukuye n'ikaramu ndangije agapapuro ndakabika, nsanga mama we yari arwariye ariko ndi guhanagura mu maso kuko nari natangiye kurira. Mama yambajije uko bigenze n'utubaraga duke yari afite, mbura aho ntangirira ahubwo ndamureba gusa. Ngiye kumubwira ibya papa na mukuru wanjye, mbona wa mukobwa Benita wari waje ari mushya ku ishuri ryacu aje mu bitaro yambaye n'imyenda y'ishuri. Mbanza kugira ngo undi muntu aje kureba ariko mbona ari kuza nsanga. Nahise ntangira kwibaza ukuntu umuntu waje kwiga ku ishuri ryacu mu munsi umwe gusa wari ushitse tutaranamenyana neza yabaje kundeba. Nibaza uko yamenye ko ndi mu bitaro biranyobera. Yaraje aransuhuza arambwira ngo yageze ku ishuri, arambura abarije bamubwira ko ndi kwa muganga ndwaje mama, ahita yakura urushya aza kundeba. Sinabyiyumvishaga ariko nyine narabyakiriye nubwo nari numiwe. Yambajije uko mama amerewe gusa nawe yarabibonaga nta byinshi yari kumbaza. Noneho natekerezaga ku makuru nari maze kumva kuri papa na mukuru wanjye bikaba ibibazo kurushaho, nkumva ntashaka no kuvuga. Mama ho yari aryamye, we ntiyari yitaye ku by'uwo mukobwa ahubwo yarambajije ati so na mukuru wawe bakubwiye iki? Nsa nk'ucecetse akanya gato, ngeze aho ndamubwira nti mukuru wanjye baramufunze naho papa we yarakize kandi ngo yishakiye undi mugore. Akibyumva yahise ahanuka ku gitanda yitura hasi, ngerageza kumwegura ariko numva atari guhumeka neza. Benita yahise amfasha tumusubiza ku gitanda, arambwira ngo reka ajye kureba muganga. Yagiye yihuta agaruka azanye na muganga, mama bahita bamwimura bamujyana hari ibyuma bimufasha guhumeka. Muganga yaragarutse arambaza ati byagenze bite ngo yiture hasi? Namusubiriyemo ibyo namubwiye, ahita ambwira ko mama arwaye umutima, ko ntagombaga kumubwira ibintu nk'ibyo bibabaje amutunguye. Icyakora nanjye sinari mbizi, sinari nzi ko arwaye umutima. Nifashe mu mutwe nibaza ibyo nkoze. Benita agerageza kunyihanganisha ariko numvaga nawe ntamushaka iruhande rwanjye. Namusabye ko yasubira ku ishuri akajya gukurikirana amasomo ye njyewe akandika. Agiye kugenda arambwira ngo nimbanze muhe nimero ya telefone, nagera mu rugo aze kunyandikira. Mubwira ko nta telefone ngira, ko nta niyo nigeze ntunga, mbona ntari kubyumva neza. Arambwira ngo reka agende, ngo ariko azajya nsura uko bishoboka kose. Naramuretse aragenda, nanjye nshakisha uko najya mu rugo nkajya gukurikirana ibyaho. Nsiga mama mu bitaro nta wundi murwazi uhari kugira ngo nibura njye kwahirira inka, ntekere na barumuna banjye kuko ubu bari bato batabasha kubyikorera. Nibazaga ukuntu ngiye kwita kuri mama na barumuna banjye njyenyine bikanyobera. Wenda ubwo wakwibaza ngo nukubera iki ntabwiye abandi bo mu muryango ngo bamfashe. Ntabwo byari gushoboka kubera ko abana bo mu muryango wa papa baziraga mama kubi ntazi impamvu. Namaze gukora ibyo nkora, nzigira abo bana ibyo kurya, nsubira kwa muganga. Numvaga ubwo buzima ntazabushobora nubwo nibwiraga ko nari narahuye na byinshi. Ngeze kwa muganga nasanze Benita yicaye iruhande rw'igitanda mama yari aryamyeho. Ambonye yarambajije ati berwa kuki wagiye ugasiga mama wawe wenyine koko? Ubu se agize ikibazo gikomeye utari hafi, ninde wabimenyesha abaganga? Nikije umutima ndamubwira nti Benita, ubutaha nubona umuntu yaguye mu ikosa risa n'iryanjye, ntugafate umwanzuro cyangwa ngo umwuke nawe utanamenye impamvu y'ibyo yakoze. Siniriwe musobanurira byinshi kuko nabonaga ari umutesi wigendera. Yaranyihoreye nawe kuko yabonaga mise ndakara, gusa naramurenganyaga ntiyarazi bijya mbere.
Twicayeho nagiye kubona mbona akoze mu gakapu yari yazanye akuramo bwa busorori bugerekeranye arambwira ati ihangane natinze kukugemurira ariko wihangane urye. Ndabibona urahangayitse gusa nutarya birarangira nawe wisanze uri umurwayi mama wawe uri umurwaza. Hagati aho nubwo nari natetse mu rugo numvaga imihangayiko yabaye myinshi mva mu rugo nibagiwe kurya. Kubona rero umuntu unyingingira kurya byanyongereye apeti. Nagiye gupfundura ibyo bisuperi Benita yari yazanye birananira araseka ubundi arabimpfundurira gusa mu kubipfundura bwo narikanze. Nasanze agasuperi kamwe karimo ifiriti akandi inyama kandi umuceri bahinduriye ibara noneho nkangwa no kubona amakaroni. Nihagazeho amakaroni nari narigeze kuyarya mfite imyaka 7 ubwo umwana w'umukire twari duturanye yari yakorewe ibirori. Nabuze aho mpera ariko ndagerageza nyine mbirya uko nshoboye. Mu kurya naratekerezaga nti basi iyo mama bari masakirira kuri izi ndyo zimeze zirya. Mu kubitekereza naracitswe ndavuga nti kandi ubu ntabwo mama azemera ko nari ibi birya byiburi yaba amaso tugasangira. Benita byumvise yarambajije ati none se ubu byashoboka ko araruta ari akanyama naho kaba kamwe. Akibivuga nibutse ukuntu izo nyama avuga iwacu twaziryaga ku munsi mukuru gusa nabwo rimwe mu mwaka kandi nabwo mama yaguze akanusu tugasukamo amazi menshi ngo tugwize agasosi tugahute tudahumurirwa n'abaturanyi twamara kuyihaga buri wese mama akamuha agashitu kamwe tukajya kuryama tunezerewe. Mbura icyo musubiza nkomeza kwitamirira. Sinari nzi ko hari umuntu wakorora igisuperi cy'inyama nta uko yakoresheje. Nari ibyo biryo bya Benita cyane ko ari yanze ko dusangira mbonye ntari bubimare ndamubwira nti none se niba bishoboka waretse ibi bisigaye nkabishyira mu gisuperi cyanjye nkazabiryaho nejo na mama yakanguka akaryaho. Yarasetse arambaza ati none se ubwo ninde uzabishyushya. Noneho nabonye ko umukobwa afite ubutesi burenze uko nabitekerezaga. Naramubwiye ni Benita kugira ngo rero ibiganiro byanjye nawe bizahure nuko uzajya wumva ibyo nkubwiye kandi ukumva ko ariko kure. Twamaze umwanya tuganira bigira nko masaa 9 z'ijoro. Yambwiye ko agiye gutarika nsaba kumuherekeza mugejeje ku marembo y'ibitaro akora mu kamarete gato yari afite akuramo telefone arayima. Yari telefone y'amatusha ariko nini arambwira ati berwa nabonye ufite akazi kenshi kugeza nawe usaba ko usigwa mama wawe mu bitaro ari muri koma. Biragoye rero ko wakwita ku murwayi udafite telefone. Akiri ukoresha iyi nagushyiriyemo na nimero zanjye hagize ikibazo gikomeye kiba wambwira nako ndajya nkwihamagarira. Ukoresha uko ushoboye utunge nimero z'abaganga bakurikirana mama wawe nabo kandi batunga izabo. Nubwo nari ntarabyumva narayakiriye hanyuma aransezera arataha ndangiye nsubira mu bitaro. Natangiye gukandakanda iyo telefone nirangaza nza gucokoza ngo ndebe ko nta mayinite ariho. Ndebye nasanze Benita yanguriye amayinite azamaraho ukwezi kose. Mu byishimo byinshi nahise mvuga nti reka mpamagare papa mubwire uko ikibazo kimeze. Nafashe ka gapapuro nari nazanditseho ubwo wa mugabo bakoranaga zoherezaga ndazihamagara icamo ku nshuro ya mbere mbona ntayifashe nongera ndagerageza kubw'amahirwe numva arayifashe ariko numva ari ahantu mu bantu benshi ari nko mu kabari cyangwa ahandi hantu ari hose hashobora guteranira abantu benshi. Yarayitabye numva ari we ndamubwira nti papa ndiberwa nashaka kukubwira ko mama ameze nabi ari mu bitaro ubu ari muri koma ntabasha no kuvuga nsigaranye na barumuna banjye gusa kandi nabo urabizi baracyari bato nta mafaranga yo kurwaza mama dufite kandi no mu rugo nta biryo dufite. Nararangiza kuvuga yisa mvugira amambwira nabi cyane ati ariko sha abanyacyaro mwabaye mute uranyumvira ukuntu uzikiranye amagambo nk'umugombozi ntabwo wabona uko mbwira ibibazo byanyu na nyoko utavuze nk'iradiyo icometse. Nikije umutima numva ntazi niba ndi kuvugana n'umuntu. Papa yarakomeje ati berwa rero ntega amatwi urabizi yashize igihe kinini mvuyeho rero ndagira ngo nkwisabire mumfate nkaho nakibaho hato mutazanansengera ngaho ibibazo iyo mpamagara ndi kumwe na madamu ye. Noneho nahise menya ko burya ibyo wa mugabo yambwiye by'uko papa yashatse undi mugore ari byo ndebye kuri telefone nsanga yakubye kera. Nicaye aho agahinda karanyica nshiduka amarira ari gushoka ku matama na mama nari kubwira agahinda kanjye atari maso kandi noneho nari namenye ko arwaye umutima nagomba kumubwira ibyo niboneye byose. Nkibitekerezaho Benita yarampamagaye mwitabye ahita byumva ko ndi kurira. Yambajije icyo nabaye mubwira ko ntacyo ariko yanga kubyemera. Yarambwiye ngo ninamubwira icyo mbaye arahita agaruka kwa muganga muri iryo joro. Ubwo kandi byari bimaze kuba nka saa 3. Numvise yamaramaje ndavuga nti n'ubundi ntawe uhisha wahishaho ngiye kubimubwira. Namubwiye byose ntacyo mukinze mubwira ibyo wacu byose njya kurangiza inkuru ahubwo ari uri kurira. Iryo joro sinigeze nsinzira nari ntekereza ukuntu ntazasubira ku ishuri ndara ntekereza ikizatunga barumuna banjye ndara nibaza ukuntu mama azajya abona imiti nta mafaranga yo kuyigura dufite bujya gucya amaso yabaye umutuku. Muri icyo gitondo barumuna banjye banyuze mu bitaro bagiye ku ishuri ngo barebe uko mama ameze ariko ukuntu bari bakarabye byari ibindi bisekeje ariko binateye agahinda. Bari bihagiye mu bushobozi bwabo ukabona akaguru kamwe gasize amavuta kandi ntayo bisize. Mbajije umukuru muri impamvu batisize arambwira ngo yarebye abona amavuta yashize bafata yo guteka abariyo bisigaho ngo babonye atari bo basiga hose buri wese akajya yisigaho akaguru kamwe kugira ngo bose abakwire badashwanye.
Narabyumvise amarira ashoka ku matama. Ako kanya bakiraho Benita yahise yinjira, akinjira umwe mu bana areba mu kabati abonamo igisuperi cyari kirimo bya biryo yari yarayasize, ahita asakuriza hejuru abwira abandi ati hano harimo ibiryo biryoshye we. Bose bahise bakuramo cya gisuperi bicara hasi bagikozeho uruziga, ubundi baricara bya biryo barabirya koko. Benita we yabaye nk'uwikanga, mbere na mbere kubona abana barya bicaye hasi bakarya badakarabye nibyo byamutunguye cyane. Bamaze kurya basohotse bishimye basubira mu ishuri bavuga bati berwa na mama wawe abakire basigaye barya ibiryo by'abakire, natwe tuzajya tuza kurya hano buri gitondo tugiye kwiga. Benita we yari yatangiye kurira kubera ibyo yari abonyeho. Njyewe ho nari nariyakiriye ibintu nk'ibyo nari mbimenyereye kuko aribwo buzima nari narakuriyemo. Iyo nabonaga ibiryo biryoshye kandi ko kuyagara ntikashoboraga kubura. Benita yansabye imbabazi kubera ngo amagambo yari yarayambwiye nyina ko mubyimba, arambwira ati berwa ni ukuri umbabarire. Ibyo wavugaga ejo by'ubuzima bwa gikene nabaga numva ari ukwigira umukene cyane ugakabya ngo wenda unyereke ko bikaze, ariko muri iki gitondo ubwanjye mbyiboneye n'amaso yanjye, ahubwo warabigabanyije wavuze bike. Mbabarire niba naraye ngukomerekeje. Nubwo yarasabye imbabazi bwose njye sinumvaga impamvu yabyo. Yambwiye ko yaraje kureba uko twaramutse ngo hanyuma ajye ku ishuri, ambwira ko araza kundeba nimugoroba. Ako kanya bose bakimara kuva aho ngaho mama yise akanguka, nanjye njya guhamagara abaganga byihuse. Abaganga baraje batangira kumusuzuma no kumubaza uko yiyumva, gusa yaragifite intege nke cyane kandi atabasha kuvuga neza. Barambwiye ngo barabona nta kibazo gikomeye afite, ngo nimureke abanze aruhuke niyongera gukanguka mugaburira. Ubwo kandi banegetse ibyo mugaburira nawe urabyumva. Gusa ibyo bari bambwiye byose sinari kubibona kuko ngo bashakaga ko ahabwa ibiribwa birimo poroteyine nyinshi, ni ukuvuga ibyiganjemo ibikomoka ku matungo n'ibindi ntarondora. Nkibaza aho ndi bukure ibyo mugaburira, nitegereje mu kabati mbona hasigayemo igikapu kinini Benita yari yangemuriyemo ku munsi wabanje. Yinjira njye sinari nabonye ko yinjiranye igikapu bitewe na barumuna banjye bari bateje akavuyo. Naragifunguye mbona harimo teremusi irimo amata y'inshyushyu nsomyeho numva harimo n'isukari. Ku ruhande hari ikindi gisuperi kirimo ibiryo nka bya bindi yari yanzaniye ku munsi ubanza. Noneho ndiruhutsa ku mutima kuko naravuze nti ubwo ibyo kugaburira mama bibonetse ibisigaye ni amahoro. Benita yakomeje kugeza kunsura azanye ibyo kurya, igikoma, amata, imbuto n'ibindi. Biza kugera kwa muganga baradusezerera, abari nawe wishyura amafaranga y'ibitaro. Kugeza uyu munsi sinzi ngo abishyuye nangahe, yanze kuyambwira. Ikintu cyanangaje nuko dutashye tuvuye mu bitaro aribwo nibutse ko nta muturanyi cyangwa undi muntu wari wese wigeze atugemurira. Ikintu cyanangaje nuko dutashye tuvuye mu bitaro aribwo nibutse ko nta muturanyi cyangwa undi muntu wari wese wigeze atugemurira. Ikindi kandi muri iyo minsi namaze kwa muganga sinari naragiye ku ishuri n'umunsi n'umwe. Nasanze Benita yaranyandikiraga note zose kandi mu gihe cyose yabaga yansanze mu bitaro yanyiriragamo muri make. Nubwo twari dutashye ariko abaganga bari barabwiye mama ko nta murimo w'amaboko n'umwe akwiriye kuzongera gukora kuko ngo byari kuzamuviramo guhagarara k'umutima. Ubwo kuri njye byari bisobanuye ko ishuri ari ukurisezera, nta yandi mahitamo yari ahari. Uwo mugoroba Benita yaje kundeba mu rugo, gusa icyiza cyanjye sinari narigeze mwiyemeraho. Ubukene bwacu bwose yari abuzi. Yaraje yicara ku musambi asuhuza mama, anyuriramo muri make amasomo bize. Igihe cyo gutaha kigeze ndamuherekeza. Tugeze ruguru y'urugo nikije umutima ndamubwira nti Beni, ndagushimira cyane kubw'ubufasha bwose wampaye muri iyi minsi, haba mu by'amasomo, telefoni wanguriye, kuba warangemuriye kwa muganga wenyine n'ibindi birimo kuba waranganiriza gukandinda kugira amarangamutima mabi. Rwose mbigushimiye mbikuye ku mutima. Mbikubwiye rero ngo usezera, ndabona ntaziga ngo nite no kuri mama binshobokere. Data yaratwihakanye, mukuru wanjye nawe sinzi irengero rye. Ubwo rero ninjye ugomba guhita mfata inshingano zo kwita ku bavandimwe banjye na mama kuko mama we byararangiye nta wundi murimo azongera gukora. Niko kwa muganga bamutegetse kandi twabishwagaho nuko yaciye inshuro. Ibyo wakoze sinabona igihembo nabiguhera, Imana izaba ari kwihembera. Ubu ejo nzajya gushaka aho ntangira gukura ibiraka, ntituzongera guhurira ku ishuri, ndumva nta kindi kizongera kuduhuza. Benita cyumva ibyo byose mubwiye yahise aturikararira, arampobera cyane yanga kundekura. Nagerageje kumwoza ariko yanga guhora. Yarambwiye ati berwa, kuva umunsi nakwibuzaga ku biro by'ubuyobozi bw'ishuri kahanyobora, numvise ntazi ikintu gihindutse muri njyewe. Noneho byarushijeho gukomera ubwo namenyaga ko tugiye kujya twicara ku ntebe imwe. Gusa icyambabaje nuko twicaranye umunsi umwe wonyine. Wenda ntibyoroshye kubivuga ariko ni ukuri berwa, nagukunze nkikubona. Ngerageza no kubikwereka mu bitaro ariko kubera imihangayiko myinshi ntiwabibona. Noneho narengiriye agahenge nzi ko ugiye kugaruka tukigana, uri kunsezera ngo ntituzongera guhura ukundi. Berwa, nyemerera basi ngufashe ngushakira akazi muri kampani yacu, ku manywa ujye wiga nijoro ukora iminsi mike mu cyumweru kandi nzatuma bakugenera umushahara uzagutungana n'umuryango wawe. Benita akimbwira iby'urukundo ntumvise mbaye nk'uguye muri koma. Ndari nzi ko ibyo ankorera ari umutima mwiza yifitiye, sinari nzi ko ari iby'urukundo birimo. Mu bitekerezo byanjye byari imbere nta rukundo rwari rurimo kuko nabaga numva ko ikiri imbere ya byose ari ukwita ku muryango wanjye.
Ikindi kandi numvaga ko nawe ntakundana n'umukobwa wo mu rwego nk'urwo Benita yari arimo, kuko kubona umukobwa wiga mu mashuri yisumbuye asa n'aho ari uyobora bumwe mu bucuruzi bw'iwabo byari bidasanzwe kuri njye. Sinibonaga njye gutarashoboraga no kwigurira ipantaro yo kwambara ndi kugendana n'umukobwa ufite se wibitseho amamiliyoni. Naramubwiye ntihangane nzabitekerezaho ejo nzakubwira. Yansezeye atabishaka, ariko kugira ngo avaho namubwiye ko tuzahura ku munsi ukurikiyeho. Nasubiye mu rugo mbaza aho nziranye n'uwo mukobwa wo mu bakire, mubwira aho twahuriye, uburyo yadufashije kwa muganga n'ibyo yari amaze kumbwira mu kanya gashize ko nkunda. Mama byumvise amarira yazenze mu maso arambwira ati berwa mwana wanjye, ni wowe mizero y'ahazaza ha barumuna bawe nsigaranye. Sinanze kukundana, ariko ujye wimenya umenye urwego rwawe, umenye ko amaboko atareshya ataramukanye. Sinzi ikintu kiri kumbwira ko umubano wawe n'uriya mukobwa nta mahoro arimo, rwose witonde. Ibyo mama yaravuze nanjye niko nabitekerezaga. Muri iryo joro ku mugoroba nahise njya kureba umusore wo muri quartier witwa Jean Marie, kuko we yari asanzwe ashakisha ibiraka akabona akazi. Niwe nari niteze ko yandangira aho njya gushaka amaramuko. Ngezeyo yansamiye hejuru arambwira ati mwana, ngize amahirwe kuba nkubonye. Hari ahantu umukire ashaka kubaka etaje, gusa ni kure y'inaha. Yari yatubwiye umubare w'abakozi aratwara mu gitondo, yansabye kubamushakira, gusa haburagaho umwe. Ubwo nkubonye rero ni amahirwe ansekeye. Icyo ugiye gukora ubu ngubu ni ugupakira ibintu byawe byose mu gitondo tukagenda, kandi uhumure kuko bizadutunga nawe kuba mu minsi ya mbere tuzabihabwa nawe. Numvise ari nk'amata abyaye amavuta, ndavuga nti amahirwe aransekeye rwose. Jean Marie yongeye kumbaza iby'amashuri yanjye, musobanura byose uko bimeze, arambwira ati mwana ihangane, nanjye nuko ubukene bwatumye mva mu ishuri, ubu nakabaye niga ngeze kure. Ikibazo wowe ni uko wari ugiye kurangiza. Naratashye mbwira mama uko bimeze, ndarambaki ibintu byanjye, ariko mu kugenda namusigiye telefone ya Benita, musigira cya gikapu kirimo teremusi na ya masororo agerekeranye. Ndamubwira nti ndabizi ejo Benita azaza kundeba, uzamumera ibintu bye, uzirinde kumubwira aho nagiye, kandi uzamubwire ko atazongera kumbona. Mu cyakare twarazindutse, umukire adushyira mu modoka nka saa 9 z'ijoro turagenda. Tugeze aho twagombaga gukorera, yabanje kutujyana ahantu hari amazu tuzajya tubamo, buri nzu ifite icyumba na salo tukayibanamo turi 5. Tumaze gufata amazu twerekeje ku ishansiye. Akazi kari kanjyanye nta kandi uretse ikiyede. Mu minsi ya mbere byabanje kuntonda, ariko nyuma nanjye naje kumenyera ndafatisha nk'abandi bose. Hashize ibyumweru 2 dukora nibwo twatangiye guhembwa, kuko twabariraga mu byo twitaga makenzeni, ubwo no kuvuga iminsi 15. Bose yarabanje dukata y'ibiryo, adukata y'inzu twakodeshaga, hanyuma duhasigaye. Nubwo twakoreraga intica ntikize, njye nabaga numva kuri ngerayo, kuko nari nzi ko mama adakunda gusesagura. Naravugaga nti uko biri kose azamugirira akamaro. Muri uwo mugoroba nahamagaye mama ngo ngire udufaranga mwoherereza, gusa kuko nta telefoni yagiraga byansabye guhamagara mukuru wa Jean Marie wari ufite urugo haruguru y'iwacu. Uwo mugabo yumvise ari njye uhamagaye ahita ashyira telefoni mama mu buryo bwihuse. Mama naramuvugishije mubaza amakuru, ariko nkumva atameze neza. Namubwiye ko ngiye kumwohereza udufaranga bakoresha, ntiyabyitaho, ahubwo ansaba kubanza kumutega amatwi. Yarambwiye ati berwa, ubu ibintu byakomeye inaha, wa munsi ugenda wa mukobwa ngo ni Benita yaje kukureba hano, mubwira ibyo wari wasuzumbwiye, muhana bya bikoresho byo wari wansigiye. Umukobwa akibyumva ararira nk'isaha yose, ndamuhoza ariko yanga guhora. Yaravuze ati ndabizi naho agiye, ahubwo yabipanda ngo tutazongera guhura. Yansabye ko namureka akararaho aryamaga, kuko ngo yari yizeye ko urataha muri iryo joro akakubona. Naramuretse araryama burinda bucya atakubonye. Hashize icyumweru cyose ataha hano, arambwira ngo nihangane basi ajya aryama aho araraga, ngo nibyo byamuha amahoro. Hashize icyumweru ataha hano, umunsi umwe hano haza mu modoka 6, mbona havuyemo umugabo ufite imisatsi y'umweru, aherekejwe n'abarinzi bambaye amakoti ahenze. Basaba Benita ko yaza bakajyana, ariko aranga, ngo ntazahava atabonye berwa. Bambajije aho uri, mbabwira ko bagiye gupagasa ntazahanure. Bamujyanye ku gahato, nkajya numva amakuru ngo bamufungiranye mu nzu kuko yashakaga kwiruka ngasanga berwa. Umusibe ejo rero nibwo yanyweye imiti yica, avuga ngo kugira ngo abe atakubona yapfa bakamuhamba, ndetse baranamuziritse ngo atazongera kugerageza kwiyahura. Ubu tuvugana rero polisi ivuye hano, bari kugushakisha ngo ujye kureba umukobwa w'abandi barebe ko yakoroherwa. Mwana wanjye rero ndakwisabiye rwose, niba bishoboka ejo mu gitondo byukuze, kuko ndabona aho biri kwerekeza hatari heza. Mama twarangije kuvugana, ubwoba bwanyishe, nibazaga ukuntu ngiye gufungwa ntazi n'icyo nzira, kuko nyumva ko hajemo polisi nta kindi cyanje mu mutwe uretse gereza. Muri iryo joro naratekereje nti ahari aho kugira ngo bazaze kunyifatira, reka nigemure nzabishyire, wenda hari niba ari no gufungwa ntazagabanyirizwa ku bihano. Muri icyo gitondo naretse akazi nzinduka ntega njye iwacu. Mama mbonye amarira yamuzenze mu maso arambwira ati mwana wanjye, nari nejejwe nuko nongeye kukubona nanone, ariko mbabajwe nuko ngiye kukubura uzira amaherere. Ya makenga yanjye amaherezo abaye impamo. Nanjye ubwo ntacyo kuvuga nari mfite.
naramuramukije ako kanya naricara ahita haza imodoka nziza bigaragara ko ari nshya kandi ari iy'abakire iparika ku irembo. Hasohotsemo umugore w'umukire bigaragara ko akuze, asohokamo afite agatambaro mu ntoki ari kwihanaguza amarira. Yaje mu rugo aradusuhuza hanyuma apfukama imbere yanjye hasi ku butaka arambwira ngo sinari nkuzi gusa bambwiye ko ari wowe Berwa. Ni ukuri ndagutakambiye nciye bugufi, ihangane uze tujyane ku bitaro umwana wanjye Benita akubone. Ndamubwira nti none se ntabwo bari bumfunge? Arambwira ati ni ukuri ndagusezeranya ko nta muntu uzakugeza muri gereza. Ambwiye atyo naramubwiye nti wa mubyeyi we rero dore umbwiye ko nazafungwa mu makumva, ningira icyomba azabikubaza. Uwo mubyeyi yegereye mama aramubwira ati mubyeyi ndakeka ko ari ubwa mbere umbonye kandi nanjye ni ubwa mbere nkubonye. Ni ukuri uko mbona uko nanjye ndi umubyeyi narabyaye, nzi uko bimera ko uri umwana wawe, niyo mpamvu ngusezeranyije ko umuhungu wawe ntacyo azaba, nzamukurindira pe. Naze tujyane umukobwa wanjye amubone ntakira azongera agaruke kandi nzabitura. Mama nta yandi mahitamo yari afite uretse kundeka nkagenda. Ubwo nicaye muri ya modoka y'umugore uko naje nambaye, ikintu nasize ni igikapu cyonyine. Twageze ku bitaro numva ndi gutitira, gusa icyambabazaga ni ukuntu Benita yajyaga aza kunsura ndwaje mama yishimye, ariko akaba arembye amerewe nabi mu bitaro kubera njye. Numvaga ntazi icyo ndi bumubwire. Tugeze ku muryango aho yari arwariye, umuganga yatuje imbere ngo abanze amubohore iminyururu yari imuziritse, basuzume neza niba koko ari indwara yari arwaye. Yaramubohoye gusa yari asinziriye. Mu masezerano nari nagiranye na nyina ryari ry'uko nimara kumugeraho ngomba gukoresha uko nshoboye kose akarya, kuko ngo nta kintu yashyiraga mu nda, bamugaburiraga bamuboshye. Muganga yaramubohoye ubundi ansaba kumwicara iruhande, we na nyina bajya guhagarara hanze mu idirishya ngo barebe uko bigenda. Benita yari yarabaye nabi koko ntiyaracyitaho nka mbere, ku maboko no ku maguru hari harajeho inkovu kubera iminyururu bari baramubohesheje. Mu minota nk'icumi nkicaye yahise akanguka, ndebye abona mwicaye iruhande, yashigukiye hejuru aransimbukira ararira avuza induru kubera ibyishimo by'uko ambonye. Yamaze akanya yanze kundekura, gusa nta kabaraga namba yari afite, yabaga yenda kwitura hasi. Yahise arembuza mama mu idirishya ngo naza amubwire, nyine yinjira bwangu kuko ngo hari hashize iminsi yaranze kumuvugisha. Yaramubwiye ati mama nubona ko Berwa aje kunsura kwa muganga, kuki nta kintu wamuzimaniye koko? Mu kabati kaho mu bitaro hari hameze nko mu rugo iwabo n'ubundi, kuko ibintu byose bari barabishyize hafi ngo umunsi yemeye kurya azahita abona icyo arya. Yagiye mu kabati azana teremusi y'igikoma yintereka imbere, anzukira igikoma ngo nywe, ariko nanga kukinywa musaba ko ari we ukinywa nyine kuko ari we wari urwaye. Ntibyabaye ngombwa ko nkimunywesha, ahubwo yarakisukiye we ubwe, arambwira ngo agiye kunywa iyo teremusi ayimare ariko mwemerere ko nta hantu ndi bujye. Ngiye guhakana nyina yahise anshira amarenga ngo mbyemere, nanjye ndabyemera. Mu gihe kitarenze iminota 15 yari ayimaze, gusa kari agateremusi gato. Ayimaze yirebye mu kirahure areba ukuntu yabaye, abona asa nabi, arambwira ngo nimubabarire abanze ajye koga ariko singiraho njye. Kuko atarabyizeye yarabanje mfungirana mu cyumba nari ndimo na nyina, ubundi ajya muri dushe z'ibitaro aroga. Yavuye yasanga ibintu byose byahageze, harimo imyenda ye, amavuta yisigaga n'ibindi. Ubwo icyari gisigaye kwari kureba ko nibura yarya. Amaze kwambara no kwigira neza bigaragara ko asubiranye isura, yahise ambwira ati none se Berwa kutaza ngo tujye mu rugo? Ndamubwira ni oya Benita ntabwo nava hano utariye. Arambwira ati ariko mu rugo batetse. Ndamubwira ni oya banza urye pe. Nyina kuko twari twabipanze yari ari hafi aho, ahita amwarurira isahani nini y'ibiryo, mu kanya gato barayimaze. Nubwo yarameze nk'uwakize bwose, byaragaragaraga ko ubwenge bwe butarajya ku murongo, kuko nari ndi kumuyobora icyo mvuze cyose akagikora. Benita amaze kurya yahise ahamagara muganga aramubwira ngo namusezerere yakize. Muganga nawe apfa kwandika impapuro zo kumwikiza kuko mbere yaho yari yavuganye na nyina ko bagomba kujya bamucungira hafi. Twavuye ku bitaro yanze kundekura, twinjira mu modoka, nyina nkingurira umuryango mbona rwose yanyiteho bishoboka. Abantu bo bari bashungereye, abasore bo mu gace hafi aho bongoreranaga icyama, nanjye umwana wo mu bakira kankunda kuri uru rwego. Twageze iwabo ansaba kumuherekeza ngo asase icyumba cye, ndabikora, gusa nyina yari yumiwe ndetse ari kunyuzamo amarira akazenga mu maso. Kubera umunaniro Benita yahise asinzira, ariko n'ubundi asinzira amfashe ikiganza ngo ataza gukanguka agasanga nagiye. Muri uwo mwanya yari aryamye, namwiyatse gake gake nsohoka mu cyumba nomboka kugeza ngeze muri salo. Niciye mu ntebe zabo zimeze neza, ntangira kwitekerezaho nibaza icyo ndi cyo biranyobera. Nicaye aho numvise nyina na se bari gutonganira mu cyumba, umugore ari kubwira umugabo ati rwose uriya musore ararengana, nta ruhare afite mu burwayi bw'umwana wacu. Umugabo nawe akamutonganya ati ariko kubera iki abagore mutekereza hafi koko? Nubona ko uriya musore ari umwe batindinya kujya? Kuki utari kubona ukuntu ari umugambi bapanze we na nyina kugira ngo basaze umwana wacu maze tubashyigikire abone uko arya ku mafaranga yacu?
umva mada, uriya musore ngiye kumufungisha cyangwa umugore ahita amuvugira amati, wa mugabo rwose uramenya utaza kugira undi musore wica, urabizi uriya si we musore wenyine Benita akunze bikagenda kuriya, ntiwibuka ko nawe mukozi wazimije burundu yendaga kumusaza? Basi ndakwinginze sheri, uriya musore rwose nabonye ari we byiringiro bya nyina, umbabarire ntumugirire nabi. Mu nzu aho nari nicaye natangiye kubira ibyuya mu maso no mu biganza, nawe kandi ndakeka ko uri hagati yo gufungwa no gupfa ibyo bitabura kukubaho. Nasohotse mu nzu yabo nomboka njye kwicara hanze ngo bataza gusanga nicaye muri salo bakamenya ko nabumvise. Basohotse mu nzu bombi utamenya ko babwiranaga nabi mu nzu. Uwo mugabo aza ansohoza nubwo njye nari namutinye, ambwira mu ijwi ry'abakire ati sha, ni ukuri ndagushimiye kuba wemeye kureka akazi wikoreraga ukaza kudufasha kwita kuri Benita. Komereza aho reka mbe nkomeje akazi, buriya turaza kuganira nimugoroba. Ngiye kumuhakanira ngo mubwire ko ntaragera ku mugoroba nkiraho, Benita yahise asohoka mu nda asakuza cyane ampamagara, ambonye ahita aza arampobera cyane ngo yarazi ko namusize. Ako kanya muri urwo rugo hahise hinjira murumuna wanjye ambwira ngo nimbanguke mama bamutwaye mu ngobyi bamujyana ku bitaro ngo ntabwo agihumeka. Nyine yabinsobanuriye nk'umwana nkumva sinsobanukiwe. Nahise mbwira Benita nti none se kumva ko mama ameze nabi, uwajya kuba murwaje nkazongera kugusura mvuye ku bitaro hari ikibazo? Yahise ambwira ati berwa, mama waragukeneye cyane ariko nanjye ndagukeneye, kubw'iyo mpamvu rero turajyana dufatanye kumurwaza, sinshaka kuzongera kunjya kure. Negereye muganga ngo mubaze uko bimeze, ambwira ko mama yari yihangayikishije cyane bigatuma amaraso yirukanka cyane. Nanjye ubwo kandi nahise nibuka ko ubushize bamusezerera bari bansabye kumurinda imihangayiko kuko ngo yashoboraga gutuma n'umutima uhagarara. Gusa njye nta ruhare nari nagize mu byabaye byose, ikindi kandi ubuzima iwacu twabagamo ubwabwo bwari imihangayiko, kuvuga ngo uririnda imihangayiko ukennye n'ubundi ntibishoboka. Benita twamaranye iminsi 3 ku bitaro, gusa bwo yaratangiye koroherwa asigaye ajya ku ishuri cyangwa mu rugo iwabo, ariko n'ubundi akarara mu bitaro aho mama yari arwariye. Umugoroba umwe rero avuye ku ishuri namusize mu bitaro ngo njye kwita ku bana bo mu rugo mbatekere ndetse nzanire mama imbuto. Hari nka saa 12:30 z'umugoroba kijima katangiye kuza, ngeze ahantu mu ikorosi rero mu gashyamba karimo ibiti bigishibuka, urenzeho gato ibitaro byari byubatse. Nuko mbona imbere yanjye nyuma yanjye iburyo n'ibumoso haturutse abasore 4 b'inkorokoro bafite inkoni ntatinya kuvuga ko zari ibibando. Uwa mbere yinkubise mu bitugu ndataka, ariko ngita ku wa kabiri bayinkubise mu ivi, nkomeza gusakuza nibaza niba ntari kurota, nangiye gutabaza nti ndapfuye mu ntabare. Uwa gatatu yinkubita ku ijosi, uwo mwanya mpita nitura hasi mera nk'utaye ubwenge sinongera kuvuga, ariko nabashaga kumva. Noneho bose hamwe baranzengurutse bankubita umwanya muremure nta n'umwe uvuga. Babonye ko bamaze kongera intera, umwe yarababwiye ati mani mwarikiye muragira ngo mumwice, nizere ko nta kubise mu mutwe kuko muzi ko wabitubujije. Undi yahise amurika igitoroshi aravuga ati simbona se agihumeka. Undi muri barambwira ati shahu rero sinzi niba waheruka unyumva cyangwa utanyumva, gusa nutajya kure y'uriya mukobwa ufite ibibazo. Undi yahise ababwira ati mwihorere mwana, ahubwo kugira ngo adapfira hano ngiye kujya mu isantere mbwira abantu ko hari umusore waryamye mu gashyamba kari hariya hirya y'ibitaro, mbafashe tumuheke tujye kumuvuza. Hanyuma rero icyo numva cyaba cyiza nuko mwaciye ishyamba mukaba mugiye kwishyuza boss. Bose baramwumviye bansigaho baragenda. Sinabashaga kweguka, numvaga umugongo wacitse, amaguru yavunaguritse, amaraso agashoka nyumva. Uwo mwanya nahise mwera, nongeye gukanguka ndi mu bitaro, mbona mama Benita na nyina banyicaye iruhande. Nagiye kweguka biranga, ahubwo numva ububabare bwinshi buturutse mu rutugu. Benita mbonye nkangutse yararize, mama bibuko barahaguruka bansanga ku gitanda, nubwo nari ndyamye barampobera, gusa ndataka cyane bahita bandekura. Mama Benita we yakomeje kwicara. Nababajije igihe maze mu bitaro, bambwira ko mazemo iminsi 4. Narikanze kuko kuri njye numvaga hashize nk'amasaha 3. Sinabashaga kuvuga neza ngo bikunde kubera intege nke. Nasanze bari barancometsemo ibyuma bingaburira, abaganga babimvanamo bakibona ko nkangutse. Uko hashiraga amasaha runaka niko nagendaga ngarura agatege, ariko sinabashaga kweguka cyangwa kubyuka ngo nicare. Bukiye bwaho noneho nabashaga kuvuga neza. Benita niwe waje kumvugisha mbere, nabonaga none yasigaye yarakize, mbona ko ameze neza nta kibazo. Hashize umwanya hazana mama na wambwira inkuru z'uko yavuye mu bitaro, kabaganga bamubwiye kwirinda imihangayiko n'ibindi. Nyuma yaho rero abo bombi nabasabye gusohoka, akaza nyina wa Benita. Yarinjiye aricara arambaza mu ijwi rituje ati none se berwa urashaka kumbwira iki? Gusa ndakwihanganishije kubw'ibyakubayeho. Numvaga n'ubundi nanjye meze nk'uwihebye, niko gutangira kumubwiza ukuri nti wa mubyeyi we rero, nubwo ndebana imbabazi uzi ko ntazi igisobanuro cy'ibyambayeho, ariko nibyo utazi ko nzi ndabizi. Si ibyo gusa kandi nijoro nakubitwagamo, abasore bankubise amagambo baganiraga narayumvaga. Muri make ndabizi ko ibi byose biri kumbaho nawe ubizi. Abyumvise yarikanze atangira kumbaza ati none se berwa, niba arumvise ikiganiro cyanjye na papa Benita, hari ubwo nari mushyigikiye koko?
ni ukuri ibi byakubaye byose nta kintu na gito nari mbiziho. Namuteze amatwi nawe ariko akomeza kumbwira ukuntu ntabyo azi. Arangije kuvuga ndamubaza nti none se ubwo kuba nsezeranyije ko nta kintu kibi kizambaho ubu uramfasha iki ko mbona ntahunze bwangu hazamo n'urupfu, nako kuba n'ubu nkiri muzima ni amaboko y'Imana. Yarambwiye ati Berwa, ni ukuri nanjye sinshaka kubura ubuzima ku maherere nk'aya. Uriya mugabo nubwo tubana nanjye ndamutinya kuko yishe abantu benshi, gusa ntawe namurega kandi nta n'icyo nabikoraho, ariko banza ukire ibindi tuzabipanga nyuma. Yarasohotse aragenda zigambwiye ko buri munsi azageza kunsura tugapanga uko tuzabigenza. Icyakora ntigeze agaruka nk'uko yari yarabinsezeranyije, ahubwo Benita na mama nibo babaga bahari buri munsi. Gusa Benita we naramurebaga nkumva ndakayemo, nkibaza impamvu buri gihe akunda agasara, nkavuga nashaka kuzanyicisha. Ariko noneho natekerezaga kuko hari ukumurenganya, we nta ruhare namba yari abifitemo. Buri wese agira uko yakiriwe mubaho. Nawe yaba abishoboye ntiyari kumbara ngo asare, kandi koko yari gukunda uwo mu bakire nka we. Muri iyo minsi abaganga bambwiye ko nta kibazo cy'imvune ikomeye mfite, ko ahubwo ari imitsi yikanze bikabije bigatuma niyumva uko niyumvaga. Bansaba gukangura umubiri wanjye rero nimenyereza kugenda bya hato na hato n'ibindi bitandukanye. Natangiye iyo myitozo ku buryo nyuma y'ibyumweru 2 nari maze gukira neza ndetse baranansezerera. Ngeze mu rugo nasanze hasigaye hasa neza. Inzu yacu nubwo ari ishaje yari isigaye iteyemo akarange n'intebe nziza, mbona barumuna banjye bambaye neza. Bibanza kunyobera ariko mu maransobanurira ambwira ko ibyo byose ari Benita na nyina babihashyize. Benita yari yamerekeye twatanye kuko yasibaga ishuri kenshi kugira ngo abe ari kumwe nanjye. Mu ijoro rya mbere ngeze mu rugo haje abagabo batera amabuye menshi mu rugo bavuga bati Berwa, nudahunga ngo uve inaha tuzakwica. Nashatse gusohoka ngo ndebe abari bo, ariko mama aramfata mbuza gusohoka. Bukeye kare cyane nagiye kureba nyina wa Benita kuko nari nzi ko umugabo we yagiye gukurikirana imishinga yawo. Nagize nkingurirwa n'umukozi wabo, mubwira ko nshaka mama Benita, aramuhamagara amakaribu mu nzu ndicara. Ku bw'amahirwe nsanga Benita agisinziriye atarakanguka. Mubwira inkuru y'ibyabaye mu ijoro ryashize, mubwira ko nshaka kwisubiriraho nakoreraga ngahunga. Ariko arambwira ati Berwa, n'ubundi aho wazajya hose uriya mugabo yazagukurikirana yakakwica, ahubwo reka nkwereke uko tubigenza. Uko kubigenza nta kundi, ahubwo yambwiye ko agiye kubwira umugabo we bakimura Benita bakamujyana ku kindi kigo cy'amashuri azajya yigabayo, wenda bakareba ko yarangiza 6 yisumbuye, dore ko yari ari mu mwaka wa nyuma. Naramubwiye nti nta kibazo, gusa kwiga kwanjye ko byarangiriye aho ngaho. Namugujije ati ngo nisubirire mu birakarase. Karambwira ati ko kuguriza koko, ahubwo reka nyaguwe. Yampaye amafaranga menshi arambwira ati ngaho ubuhunze nibigushobokera uzajya hanze y'igihugu, ariko uzakoresha uko ushoboye kose kuri telefone nzakubone, kandi na Benita ajya kubona ku murongo atazongera kuremba, kandi na mama humura nzamutunga. Ageze ariko yisubira ati oya, ibyo kujya hanze y'igihugu uzabireke kuko bisaba byinshi, ahubwo ujya mu yindi ntara ahantu hakure, nzajya nkoresha uko nshoboye kose na mama we mujye muvugana. Naramushimiye cyane ndataha. Ku mugoroba nabwo Benita avuye ku ishuri aho kubanza kunyura iwabo ahitira iwacu, yinjira adakomanze asanga ndi kuganira na mama muri salo. Mama yari amaze kumbwira ati Berwa rero sinkurenganya kuko niwe wakunzwe. Ikibazo cyari kubaho kikanatuma nkubwira nabi, nuko ari kuba ari wowe wihaye kugendana n'umwana wo mu bakire, mbese akaba ari wowe wamwinginze ngo mukundane. Byari bigukozeho kugira hafi no kukwica. Kubw'ibyo rero aho ugiye uzimenya atazagira undi mukobwa ugusarira, n'uzagusarira ntuzabe wabigizemo uruhare na ruto. Erega mwana wanjye nubwo ntigeze mbikubwira, ariko rwose so yabyaye abana beza nawe urimo, gusa uzamenye ko abakire batari abantu basanzwe nkatwe b'abakene. Ikindi kandi ndagusubiriramo, amaboko atareshya ntaramukanye. Mu gihe ukennye ujye wakira ubukene bwawe, ubane nabo muri mu rwego rumwe. Abakire mu bantu ushaka amaramuko gusa, kandi ubwo abakobwa bumve ko batarimo. Nifuza ko wazanyereka umukazana ukanyereka abuzukuru, ariko amahitamo yawe ntazayobe ngo usorome ibigusumba utazarinda upfa ugihangana n'ibigutokoza. Benita akinjira twese duceceka. Mama bari bubanza kongera kuvuga ati Berwa, reka mbe ntunganye ibyo guteka mwe muganira. Akigenda Benita nsabye kumuhobera, nanjye ndamuhobera cyane, ariko mu kumuhobera numvise ikiniga kimfashe, ntangira gutekereza ukuntu ngiye kumusega ko amarira atangira kumanuka ku rutugu rwa Benita, ahita anyiyeka ndeba mu maso asanga ndi kurira. Mu by'ukuri Benita yari mwiza kandi ankunda, yaramuberaga nanjye nkumva ntamurekura, kandi bwiraga ntamubonye nkarara murota, ariko nkibwira ko ikindimo kitari urukundo. Yarambajije atubaye kiberwa, mbura icyo musubiza ntangira kurira n'ijwi risohoka. Narizwaga na byinshi birimo no kuba ntazi aho ngiye guhungira. Nasabye Benita ko twajya inyuma y'inzu aho mama na barumuna banjye batari kubasha kutwumva, nawe yemera adatindiganyije, dore ko umugani yakoraga ibyo mubwiye byose nk'uwaruzwe. Nuko tuhageze twicara mu twatsi, ariko kwihagararaho birananira nkomeza kurira. Nararize ndongera ndarira. Benita nawe atangira kurira arambaza ati Berwa, wabaye iki? Namubwije ukuri ni Benita, wambwiye ko nkunda kenshi singusubiza.
si uko nakumviraga ubusa ahubwo nanjye numvaga nagusubiza. Benita ati ukansubiza ngo iki? Naramubwiye ntituza mvuge ndabikubwira. Yanteze amatwi nkomeza kumubwira nti Benita ndagukunda cyane kuva ku munsi wa mbere nkikubona. Nubwo twari twicaye isamo birandirira ku rutugu nkomeza kumubwira ntacyo mpishe ni ihangane nturire mu ijwi rirenga mu mata kumva akamenya aho turi. Beni, igihe nazaga mu ishuri ngasanga wicaye ku ntebe yanjye narishimye, numvaga ari igitego nsinze abandi basore twiganaga kuko nta n'umwe utari kubyifuza. Ariko ubukene bw'iwacu ntibwari gutuma ndeka amarangamutima yarandimo ngo agaragare. Nari mbizi kuretse no gukunda umwana wo mu bakire utananyemera no gukunda wo mu bakene ntari mbyemere kuko ntacyo nari kumumarira. Mu bitaro wamaraga kugenda ngahita ngukumbura, numvaga ngukunze cyane ariko nkabyirengagiza mvuga nti n'ubusazi. Naraguhunze urasara birushaho kumpamiriza ko nkunda, nanjye urukundo ruri kubangaruka kukureba. Numvaga ari bishoboka twari kuva mu bitaro tukajya kwibanira. Ibindi byose urabizi uko mama yarwaye nyuma yaho nanjye nkarwara, ariko hari ikintu ntigeze nkubwira ari nacyo cyandejeje. Kubikubwira biragoye ariko nta yandi mahitamo mfite, kandi umenye ko ngukunda kurusha uko nkunda. Yahise andekura ati none se ugiye kunyanga? Ndagukunda cyane urabizi, ntumbwire ibyo kunyanga, nta cyaha nagukoreye. Naramubwiye ntizo mbaraga zo kukwanga sinazibona ahubwo nabona izo kwiyahura, ariko reka nkubwize ukuri naho umbere umwana mwiza ubyumve, ugira umutima ukomeye kuko ntibisanzwe. Beni, mama we ni umuntu mwiza n'ukuri akagira Imana, ariko papa wawe we ni inyamaswa yigendera. Umusore wabakoreraga bwa mbere uzahaba wa wundi wari warakunze nkanjye yabaye inkutungwa, turamuzi se wabimenye ute? Nanjye nticece kundega amatwi ibyo kukubwira ni byinshi, nukomeza kumbaza burira tukiri kumwe kandi ucyambaye imyenda y'ishuri. Papa wawe niwe wamwishe kuko wamukundaga kandi akennye. Benita yararize ariko ntiyagira icyo ambaza, nkomeza kumubwira nti niwe wohereje abasore bakankubita hafi kunyica bakansaba kukujya kure, none n'ejo ndagenda mbahunge. Nyivuga ibyo kugenda yararize cyane, mama dusanga aho twari twicaye ati nimuze mu nzu hatagira ubumva akabasanga aho bikaba ibibazo, turabaha rugari muganire rwose. Twinjiye mu nzu akirira ndamubwira nti ndahunga ariko sinzagusiga. Yaracecetse ati gute se? Nti mama wawe niwe wampaye amafaranga y'itike kandi yamaye menshi azantunga aho ngiye nubwo ntahazi. Yansabye kutazakujya kure nkakuba hafi uko bishoboka nubwo tutazaba turi kumwe, kandi urwo ngukunda ubwarwo rurahagije ngo mbikore nubwo atabinsaba. Mfite telefone, mfite nimero yawe, ntituzabura kuvugana. Niba koko unkunda ubyumve kandi uzakunde mama wanjye nk'uko unkunda, ufatanye na mama wawe mu murindi mihangayiko. So yavuze ko nintahunga azanyica, yohereza abantu hano nijoro bakarara babivuga. Rero nyemerera nkiza amagara yanjye kandi ntuzahangayike. Ahubwo hari amakuru utaruzi, bagiye kukujyana muri interina. Sinzi ko tuzabasha kuvugana neza. Icyo ngusaba ni ukubyemera ukandika nimero yanjye ku gapapuro. Uyu mwaka niwe uzakoramo ikizamini gisoza amashuri yisumbuye, rero ntibizakugora. Benita yahise ambwira ati ahubwo nungutse inama, nawe uzongera wige turangirize rimwe. Naratunguwe ni gute se? Nubwo nigaga ariko narabikundaga, nifuzaga kurangiza yisumbuye. Yarambwiye ati tuzongera twigane ndabyizeye. Njyewe mbwira aho ugiye guhongera nzasaba ishuri hafi yaho. Wowe uzi gutaha muri icyo kigo ndabizi nitubaha kimwe cya kabiri ukajya wiga utaha ntibazabyanga. Yambajije amafaranga wowe wampaye ndayamubwira, akomeza agira ati amahoro yo mu mutima n'urukundo rw'ubuzima nibyo nkeneye kandi urimo ibyo byose. Nubwo wabuze ko aho ugiye utahazi, reka tuganire nk'abantu bakuru kandi ibyo nkubwira na mama we ntazabimenya. Hari amafaranga nazigamye muri banki iwacu batazi, ayo nzayaguha. Uzajya mu gace ka kure cyane ngiye kukubwira, ndabizi hafi yaho hari ikigo gihuje n'ibyo twiga. Nugera dore ko ari ejo uragenda, urashaka inzu nziza uzabamo, tujye tuyishyura uhike utahamo. Ahubwo reka nayo nkomeze mbitekerezeho kandi ntubibwire mama wawe. Wibuke upakire amakayi, ejo ntituziga turavugana uri mu modoka. Ngeze mu modoka nabwo twaravuganye kandi ikiganiro twagiranye naragikunze. Natunguwe no kumva Benita avuga ibintu by'ubwenge bigezaho kuko namufataga nk'umutesi. Naragiye nkodesha inzu nziza y'ibyumba 2 mu gipangu, mbishyira amezi arenga 5 kuko nari mfite amafaranga ahagije, nguriramo ibikenewe byose, maha ibyo kurya byinshi. Ku mugoroba Benita arahamagara amubwira uko byagenze, ansaba kubyuka njya kugura iniforume yo kuri icyo kigo kindi, nuko ndaryama bukeye njyayo. Iwabo wa Benita bamubwiye ibyo kumujyana ku kindi kigo bisamira hejuru, abasaba kumujyana kure hatazanyibuka ukundi, se arabimwemerera yishimye. Benita amubwira ikigo ashaka kwigaho, se arabyishimira. Ku wa mbere mu mushoferi aramuzana amubwira ko we na mama we bazamusura nyuma y'icyumweru kimwe ku munsi wo gusura. Benita akihagera we n'ubundi bari bamwanditse nk'umunyeshuri mushya akiri iwabo, se yari yahamagaye yamwandikishije. Uwo munsi akimara kugerayo agashyira ibintu aho yagombaga kujya arara, yahise asaba uruhushya aza kundebaho nari nakodesheje, dupanga uko nanjye ndajya kwiyandikisha.
Ku munsi ukurikiyeho nanjye nagiye kwiga baranyandika ye kuko nari kujya niga ntabanje amafaranga make cyane ugereranyije nayo twari twatekereje. Benita niwe muntu twari tuziranye rero niwe twavuganaga cyane duhorana twicarana no ku ntebe, gusa nataha bikarangira kuko atabaga yemerewe gukoresha telefone, ariko nubwo bwose twahoranaga ku ishuri kandi dukundana twize dushyizeho umwete nta mwanya dupfushije ubusa. Byari byarabaye ihame ku munsi wo gusura nubwo iwabo batari kuba baraza nasibaga ishuri, abayobozi nabo bari babizi. Mama yakomeje kwitabwaho na mama wa Benita, ageze amusaba amafaranga y'igishoro kujya ahora amusaba, atangira ubucuruzi bw'ibitenge. Namuhamagara nkamubwira ko ndi mu kazi nawe ntabitindeho. Nabaga nishimye bigatuma nawe yishima, yewe niyongera no kurwara umutima cyane. Barumuna banjye kubitaho byari bimworoheye. Nawe yatangiye kuba umusirimu, ariko se wa Benita ntiyarazi ko mama wanjye yahawe igishoro n'umugore we. Ikizamini gisoza amashuri yisumbuye twagikoze twizeye na kurinde ko tuzagitsinda, kirangiye Benita tubanza gutahana iwanjye aza kunsura. Amasomo yararangiye, icyari gisigaye ko ari ukwitunga, noneho ngatangira gushaka ibiraka kuko nubwo Benita ari kumfasha bwose ariko nagombaga no gukora ntekereza hazaza. Mbere yo gusubira iwabo yambwiye ko ngomba gutangira gukora ubucuruzi buhuje n'uko nshoboye buciriritse, ngacuruza imyaka cyangwa ibindi bintu, dore ko nari ndi mu cyaro kandi nkabona ari no kwatisha imirima ngahinga. Numvise icyo gitekerezo ari cyiza kandi nagishyize mu bikorwa, ibintu bigenda neza, amafaranga atangira kuza. Nawe yakoraga atikoresheje mu bucuruzi bwa se, dufunguza agatabo kamwe duhuriyeho tukajya tukabitsaho amafaranga, ariko na mama akomeje gutera imbere. Amanota yarasohotse dusanga twese twagize twemereraga kwiga muri kaminuza ya leta, ariko Benita amubwira ko ngiye gukomeza gukora akazi kanjye kuko nari narafatishije, ahubwo nkazajya kwiga muri kaminuza yigenga nkajya niga mu mpera z'icyumweru wenda. Yarabyemeye mpita ntangira amasomo yanjye ya kaminuza aho gitegereje ko igihe cyo gutangira kigera. Icyo gihe cyose nari narasubira mu rugo, nigira inama yo kujyayo mu ibanga simbibwire na Benita. Ngeze mu rugo nsanga harabaye mu mahanga. Mama yari yarateye imbere bihagije, ariko icyantunguye kurushaho nuko yari yarasubiranye na papa. Papa yakomeje kujya mu bagore benshi bituma bamwirukana ku kazi kuko yaratangiye kugakora nabi, amafaranga arayasesagura maze kumushirana bura kandi kazi, aho uzahongera agaruka gusaba mama imbabazi nawe arazimuha. Mama na papa baracyari bato kuko ndi umwana wa kabiri. Bari basigaye bakorana, baraguze n'inzu bakoreragamo. Papa yari yaragurishije ya nzu yaguze mu mujyi bagura iyo mama yakoreragamo, yewe n'imodoka yaracyifite uretse ko yari yarayihaye abayikodesha, gusa amafaranga yo yari yarayamaze. Nanjye nababwiye ko ibintu byose byagenze barishima cyane, bibwiraga ko ndi mu biraka kandi narakomeje amashuri. Nasubiyeho nabaga nta muturage n'umwe twari duturanye mbonye. Amashuri arangiye njye na Benita dusoje kaminuza, yakoreye ibirori waba ariko se biramubabaza kuko aterekanye umukunzi kandi w'umukire yifuzaga, akababwira ko umukunzi bazamubereka bagiye gukora ubukwe. Ku munsi wakurikiyeho nibwo nanjye nari nateguye ibirori. Mama na papa na barumuna banjye bazanye na Benita na mama kuko mama wa Benita we twamuhaga amakuru y'ibijya mbere, dore ko yari umubyeyi mwiza kandi atwifuriza ibyiza. Bahageze dukora ibirori turifotoza, hanyuma dupanga uko njye na Benita tuzabana bose bahari. Kubera ko satifuzaga ko mbana nawe, mama Benita yarambwiye ati wowe tegura ubukwe buciriritse, ibyo gusaba no gukwa ntimubikore, muzajya mu mategeko gusa. Kuri uwo munsi uko twaje uku tuzagaruka twese tubaherekeze musezerane mwibanire. Papa Benita niyifuza kumenya aho umukobwa we yagiye, azaza abasore kandi nabize nta kizabatwara, muzishinganisha mu mategeko nihagira ikikuba hazabiryozwe. Twese twarumiwe ntitwumvaga ko ari we wavuga ibyo bintu. Benita we yari yarize ahita amuhobera ati mama sinari nzi ko nshyigikira bigezaho. Mama papa na barumuna banjye nabo byari byabarenze, njye sinakubwira numvaga ndi mu bicu. Abantu benshi twari duturanye bari bazi ko napfuye cyangwa nkaba naragiye mu kindi gihugu munze se wa Benita. Nari narubatse inzu nziza, ibikorwa byanjye bikomeje kumpa amafaranga kandi n'akazi ka leta kahoraga kanyibunzaho nkanga kugakora kuko nabonaga gahemba make, uretse ko Benita atari no kubinyemerera. Umunsi wo gukora ubukwe warageze, njye na Benita dusezerana mu mategeko tugaragiwe n'ababyeyi bacu na barumuna banjye havuyemo papa we. Mu bo bavukana hajemo babiri gusa kuko abandi mama we yatekerezaga ko babibwira se yari yanze kubazana. Ikindi se ntiyari kwemerera umuryango wose kugendera rimwe nubwo bari bamubwiye ko bagiye gusura bene wabo. Ibirori by'ubukwe byararangiye kuko bwari bwije baraharara buke bataha. Hashize icyumweru se wa Benita atangira kubaza aho ari. Nyina yaramwihoreye ati muhamagara kubwire. Amuhamagaye Benita arambwira ati papa umbabarire nagiye nakubwiye ubu ndi kwiga muri masters kandi niga mbayo, nzaza kugusura. Se yaratuje ntiyongera kubyibazaho, yajya akenera kumuvugisha akamuhamagara amasegonda make amubaza uko ameze. Twarinze tubyara ataramenya amakuru kandi nyina n'ababyeyi banjye ntibahwemaga kuza kudusura. Tukimara kubyara nyina wa Benita kwihangana byaramunaniye, adusaba amafoto y'umwana twifotoje dusoje kwiga, ay'ubukwe n'ayandi yose njye na Benita duhuriyeho. Hanyuma nimugoroba umugabo wavuye mu kazi arangije kurya, ageze mu buriri arayamwereka. Se wa Benita yarisajije aramusakuriza cyane ashaka kumwica, ariko mama wa Benita amusubizanye neza aramucururutsa aramubwira ati uwanze ko umwana wanjye akundana n'uwo yakunze ariko ntibyashobotse.
icyo Imana yafatanyije ntawe ugitandukanya, kandi ujye wemera ko imbaraga z'urukundo zikomeye, ntabwo ari ikintu buri wese yasenya uko yiboneye. Yakomereje amubwira byose uko byagenze, arababara cyane, ageze aramubwira ati mama Bene, ni ukuri birambabaje cyane, uriya mwana nibwiraga ko yapfuye, namutekerezaga ariko simba uwo mwanya nkavuga nti nta mwanya mfite wo guta kubatinde. Bambwiraga ko wowe na nyina muri inshuti, nabwo simbitindaho kuko ntigeze mbabonana ngo wenda mukubuze. Ntakubeshye ndababaye, sinakabaye narabangamiye umwana wanjye ngo ngeze hariya, bigera ubwo ambeshya ko agiye kwiga masters kandi ari kubana n'umugabo, yarakoze ubukwe ntabizi, akagira ubwo abyara ntabizi. Kuki yansuraga simwiteho kuko ngo wenda mbone ko anatwite? Sinari nzi ko Berwa yakomeje kwiga, ni ukuri ndatsinzwe noneho. Nyuma y'igihe gito se wa Benita yaraduhamagaye dusaba imbabazi, kandi kuri ubu turitegura kujya iwacu tukirekana umwana, byaba ngombwa tukajya gukora imihango yo gusaba no gukwa tutakoze, tugahesha ababyeyi icyubahiro cyabo bose bareba. Ndagushimiye wowe tugeranye ku musozo w'iyi nkuru ya Berwa na Benita bakundanye urukundo rukomeye rwatumye amateka ya Berwa ahinduka. Ushobora gukora handitse subscribe niba utarakora kugira ngo utazacika n'inkuru y'utaha. Ntiwibagirwe gusiga igitekerezo cyawe kuko aribwo buryo tugira bwo kuganira nawe.